Farawo arangije ati wamugabo ntamwitiranya ndabona imbaraga ze zitandukanye n'ibyo twigira. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Bene data impumure iyo turi kumwe n'Imana turasura. Imana ishimwe cyane. Igihe kimwe mu Bisiraheli Imana yabahaye imyaka 7 mu maboko y'Abamediyani ngo ku buryo ngo Abisiraheli bari bageze mu rwego rwo kwihisha mu bitama. Ngo bamaraga kubiba imyaka ngo Abamediyani n'Ab'iburasirazuba n'Abaperesi ngo bakamanuka n'inzego zabo ngo bameze nk'ingobyi ngo bagahwatagira imyaka yabo ngo bafite urubica na ruhu. Barangije basubiza ubwenge inyuma bibuka ko hari Imana yitwa Uwiteka, bibuka ko hari amakuru ahari yo kuyabereye asokuruza babo, bibuka ko Imana yaciye n'inyanja kabiri bagatambuka. Yo, haleluya. Barangije bagahita Imana imitima yabo. Haleluya. Akabashimwe kwiyabana bagarukiye na yite bagarukiye. Haleluya. Mwirangije Imana ikayohera umuhanuzi byihuse arababibutsa imirimo Imana yakoreye asokuruza babo. Ngo Abisiraheli kuko bari bagarukiye Imana mu mutima w'Imana itegura gahunda yo kubarera. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kuririmbira yavuze ko mwasabye kurererwa nanjye yizeze yabarebye. Ngo yohereza marayika ngo ajya munsi y'igiti muri Efura kwa Yowashi. Ngo Gideyoni yari arimo gusekura ingano begeramo vino umukwe begeramo vino ngo zihishe Abamediyani. Ngo marayika aramwitegereza ngo aramubwira ngo bagumye imbaraga ufite ubutwari Uwiteka Imana ari kumwe nawe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Barindwi basubirira baravuga ngo ntarisha bifite Imana. Ijambo ry'Imana ryarayobotse riravuga ngo Uwiteka Imana twagiruje twiriye. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana ihawe icyubahiro. Gideyoni arangije aravuga ngo njyewe umuntu woroheje, umwana muto w'umuryango wa Manase woroheje, imbaraga niziye tuzigiye Imana ariko dushima Imana tukabaha ubuki ku butumwa ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakoreza gukiranuka ndetse akegera. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Arangije ngo aravuga ngo Abisiraheli n'abatirishije bari Imana yabwiriwe mu ijuru iramubwira ngo Gideyoni we ngiye guha imbaraga zawe zingana uzanesha Abamediyani n'unesha umuntu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Nimukisuzugure rero Imana iri kumwe natwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ntabwo turi bwinjire mu bitangaza byose Mose yakoreye mu gihugu cya Egiputa, uburyo ubukungu wahindukira, uburyo amazi yahindutse amaraso, uburyo ibintu byateye, uburyo ibikeri byateye, ariko mu myemerere tuvuge ku gitangaza cyane no Imana yakora kugira ngo tunatoze gusenga Imana. Imana ishimwe. Ibyo byose Imana yarabikoze ngo Mose yakakujere na ko Farawo yakakujere ariko Imana yari yamurangiye iki ubukire. Imana ishimwe cyane. Yari yavuze ngo nzamwiheshereza iki icyubahiro. Imana yacu tugirire neza. Hanyuma ibyo bintu byose Mose yakoze Farawo yakakwemera. Imana yavuga ngo sinzaguma kuruhanya na Farawo. Farawo ni umuntu yerekana iki Imana. Irangije Imana irababwira ngo mufate umwana w'intama mumubage, nimurangiza
muzirishe imboga zisharira kandi muzirye mukwese inkweto mukenyeye. Imana yacu itugirire neza. Hanyuma amaraso y'uwo mwana w'intama muyasige ku nkomanyirizo z'iki z'ibiryaha. Imana ishimwe. Icyo nakundiye Imana igira imbabazi. Haleluya. Mutabagenzi kutabana inshuti z'Abisirayeli bumvise ibyo Imana igiye Abisirayeli ngo batabyubahiriza. Imana yabagiriye neza. Haleluya. Hanyuma ngo Abisirayeli babigenza gutyo, Imana yababwiye ngo nijoro haranyura marayika murindwi ngo abadasanga ikimenyetso cy'amaraso ngo ari ikijura, imfura muri urwo rugo. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Haleluya. Iyo ngeze hano ababwira abagore nababwira ngo bafite ikimenyetso cy'amaraso. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari akaga kazabageraho, hari abo bazaca abandi badaca, hari ibizabatinya kandi bitinyuka abandi. Ngo muri iryo joro marayika yaraje, icyo yarebaga yarebaga ku nkomanyirizo z'ibiryaha, yabona n'amaraso ariho agahita yinjiramo, imfura agahita agira ate ayica. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Haleluya. Ngo bwakeye mu gitondo muri Egiputa ari imiborogo gusa, umwe akakubwira undi ngo napfushije ndagufasha gukingura, undi nakamubwira ngo nanjye nageze napfushije. Ariko ubwoko bw'Imana nta kibazo bufite bufite. Haleluya. Haleluya. Nimugume muri ibi bintu birimo bwishingizi. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ngo Imana ibwira Abisirayeli babwira ngo noneho rero muhaguruke mugire muti hari akantu mushobora igeze avuga, aravuga ngo ibyacu Imana izabiduherera rimwe ngo kandi izabiduherera neza. Ubundi abantu bazi ko bariya Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa bakoze uburetwa mu myaka 800, bazi ko abantu bahunze, ariko ntabwo bahunze ahubwo barahereye. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma Imana ibwira abagore b'Abisirayeli irababwira ngo mwacane Egiputa ibintu by'igiciro mubibatire by'izahabu, nimurangiza mugire mute mubijyane. Icyo ni ikimenyetso cy'intsinzi. Ubundi iyo watsinze umuntu uranamunyaga. Imana yacu itugirire neza. Hanyuma ibyo bintu batwaye abahanga babihereje agaciro, basanga birwanye n'amafaranga Abisirayeli bagombaga guhereza muri ya myaka 800 bakoresheje n'iki uburetwa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Bene data nimuhumure Imana imukaze. Haleluya. Nimuhumure hirya y'aho amaso yanyu atureba, Imana imukaze. Imana ifite ukuntu irimo kubigenza neza. Imana ishimwe. Barangije barahaguruka baragenda, ariko bataragenda ngo babwire Imana baribwira ngo ntabwo tuzizi. Imana iravuga ati nimuhumure nzagendana nawe, nijoro nzagendana nawe mu nkingi y'umuriro, nijoro nzagirire ku manywa nzagihinduka igicu, mwebwe nzagirire munkurikire gusa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. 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 Abagenzi bajya mu gihugu cyo mu ijoro kiri maso rero, reka babwire n'ubwo baba barasa mu by'uyu, ariko n'abanyabwenge mu buryo bw'iki bw'umwuka. Imana ishimwe cyane. Kandi ntabwo bazigera bayoba inzira kuko umugabo witwa Kristo abari imbere. Imana ishimwe. Barangije baragenda babagakurikira inkingi gusa, ijoro ryagera inkingi papa bwamara guca inkingi gahinduka iki igicu. Ngo baragenda bageze ku nyanja itukura, ngo imbere yabo yari inyanja, ngo impande zabo ari imisozi. Imana yacu itugirire neza. Bahageze babona ntabwo bari bwambuke inyanja ngo bahabamba amahema. Bahahurira n'inzara ikomeye cyane ku buryo abantu bibogotaga bakavuga ngo
wabonye Imana kugeza abatandukanye Yesu ashimwe cyane akababwira ngo nimuhumure ndayizi haleluya ndayizi ndayisobanukiwe ni Imana idakiranirwa ngo yibagize ibintu kandi ukuboko kwayo ntabwo kwarekerera ngo birabuze uko ndayizi muhumure irabareke Yesu ashimwe cyane nuko bakomeje kugeza kose akababwira ngo nimuhumure ndayizi iraza kandi irabagirira neza haleluya hanyuma muri cya gihe bahamaze abo kwa Farawo barakingura bararangiza barangije babona Abisirayeli baje bate baragiye Yesu yashimye cyane nimuhumure n'ubwo hari kurwanya byinshi ariko Imana izadukinga cyane mu maso twigendere hanyuma igakuremo twamaze kugira ngo tugira dute tuki Yesu ashimye cyane haleluya haleluya barangije barabona buriya bwoko ntabwo twatubabwira dute bugende ngo Farawo afata ingabo ze zose n'amagare n'amafarashi aravuga ngo muze dukurikire Abisirayeli ngo baza biteguye intambara ya rurangiza amagare y'ibihuta amafarashi y'ibihuta ngo Abisirayeli aho bari batambitse ubwo umugisha wagize Imana yagendanye nabo nijoro mu nkingi y'umuriro ku manywa mu gicu ntabwo washyize hasi ngo hatangire ikigere nayo yagifite yarahaguye haleluya haleluya ngo hanyuma barangije babona Farawo w'ingabo ze bageze bate baraje ngo bamaze kubabona bagira ubwoba babwira Mose baravuga ati ngiki cyanditswe n'ubundi Imana itatwicira muri Egiputa n'ubundi byose ko byamuhungu ariko Mose aravuga ati nimuhumure n'ubwo ingabo zihuze ariko yaturinze hanyuma yasenge iki haleluya ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ngo irangije ihita yitamurura mu nkingi y'igicu n'umuriro ngo irangije yitegereza ikaba nk'Abanyegiputa ngo ibareke gusa bacikamo igikuba kubareba byonyine ngo bacitsemo igikuba icya kabiri inziga ziva ku magare yabo ngo barangije amagare yabo ngo akururuka ruje cyane Yesu ashimwe cyane nimuhumure kuba turimo ntabwo ari impuhwe za Satani hari ibintu byinshi Imana yagiye ikuraho inzira hari ibintu Imana yagiye ituma ducika nk'igikuba kuko umugambi Imana ifite ubufite Yesu ashimwe cyane kandi dushingiye kuri ibyo yakoze tuyifitiye icyizere ko n'ibyo bizabana natwe haleluya haleluya wikiga tugiye kumara niko gufata kwa seri igiye kwandikira ikabaho yamupira yarangiza ikagenda ikurura amarira hasi ikajya igenda Yesu ashimwe cyane Imana rero hari ibintu ikuraho inziga kugira ngo ibone gutegura umugambi wayo neza Imana yatugiriye neza kandi Imana yatugiriye bikururuka biruhije cyane ngo hanyuma Imana yabonaga ngo umuntu byihuta yabonaga umuvuduko bifite ikabona ngo ubwirete gatoya hari icyo byakora mu bwoko bwawe kandi bufite iki bwawe haleluya haleluya iyo uri mu mugambi w'Imana nta kintu cyakunyeganyega n'abayobozi mu mugambi w'Imana nta mapingu bafite umugambi w'Imana ntawe ushyira muri gereza umugambi w'Imana ahantu hirya nta muntu uhari Yesu ashimwe cyane haleluya haleluya ongera haleluya babishimye ngo bikururuka biruhije cyane Imana ibwira Mose amubwira ngo yavuye urayifite ndamubwira ngo aho irambuye hejuru y'inyanja ngo Mose ayirambuyeho ngo amazi aribwiriza yirunda nk'ikirundo haruguru no hepfo yirunda nk'ikirundo harangije hacika nk'iki inzira Yesu ashimwe cyane haleluya nongere mwibutse
ko iyo akoze bibiri iri kumwe natwe. Haleluya. Iyo akoze bibiri iri kumwe natwe aha. Bashije reka tuyizere. Wayihereje cyubahiro. Bashi wayikomere n'amashyi. Inyanja imaze gucikamo ngo Imana irabaza kubwira Abisirayeli bakomeze bagire bate bagende. Ni ikihe kibazo cyo kugenda hano? Reka shime cyane. Nutera ubwoba nuko hari ibyo uri kubona byitambitse mu nzira. Hari Imana ishinzwe kubikuramo twebwe tukigendera gusa. Ubundi twebwe tubigize bite? Bashime cyane. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ubwoko bw'Abisirayeli buramuka. Imana izi kubikora neza. Wowe cyangwa wakiranutse muri ibyo bikaguruka muri bice kiki. Imana yo ifite kubiriganya. Ngo Abisirayeli bamaze kwambuka ngo n'umugenzi tuta wambere ababaye kandi cyangwa ngo twabafashe cyane ibirata Imana yabo mugakora ati twabarangije kibazo. Bavuye mu nyanja muri uyu muhanda natwe tuwuje. Imana yacu tugirire neza. Ngo barangije binjira bamaze kwinjiramo Imana iravuga neza. Yesu ashimwe cyane. Hamugeze bakiganza mu kutuvuga rero tuzenga. Mugere ngo bamaso Imana iravuga neza. Ube maso wowe gusa ubundi Imana ibiringanize neza. Umunyegiputa wa mbere yinjiramo Umwisirayeli wa nyuma n'abandi bose avuye. Bati nubwo badusize ariko n'ubundi turabafata turabona bari hafi yacu. Nubwo bose hari ibihugu ngo bigiye kumufata ariko ntibizagufata ibivuga n'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya.